iyo njugunye ibyo byose byakurega kuko ndi Uwiteka Imana usinzire ndagufubitse kandi nitwa ndiho basha kugutungisha ijambo ryo mu kanwa Yesu nashimwe bene data nshuti z'umusaraba komeze gusangira ibyiringiro byo kuboneka kwa Yesu Kristo tumaze iminsi tuvuga ku Umwuka Wera kandi turakomeje nahoze ntekereza isi turimo isi ubona isa nk'ibabara ahantu hose nahoze gukurikirana amakuru y'ibibera muri Amerika muri Aziya Australia Afurika Burayi kibaza ngo isi kuno ubona idandabirana ubona nta kizere cyo kubaho kwayo kubera ibyaha bikorerwamo ese yazuka ite yaba nzima gute ese yakira hari iyo umuntu areba ibintu kibaza iherezo ryabyika kuyobera ariko byanyibukije yerekwa Ezekiyeli yeretswe we agiye kubona abona amagufa yumye mu kibaya atataye nuko ngijwirira mubaza ngo ese amagufa yakongera akabaho asa nk'uwavuze ko atabaho ariko uko yavuganaga n'umukuru yavuze ngo mwami ni wubizi hari ibintu turi kureba tugasanga bitashoboka ariko umva ibanga ry'umwuka Wera rero umwuka ikintu akora ni utuma ibidashoboka bishoboka ni mpamvu umwuka Wera akenewe mu magambo y'Imana yanditse muri Luka cya mbere umurongo waho wa 15 wa 20 nambabarire cyo cya mbere umurongo wa 20 haranditse ngo Marayika aramubwira ati umwuka Wera azakuzaho n'imbaraga zisuma byose zizagukingiriza cyo gituma Uwera uzavuka azitwa umwana w'Imana hari ikibazo Mariya abwiwe ko azabyara umwana atagira umugabo atararyamanye n'umugabo kandi Mariya ari umuntu mukuru uzi inzira kuvuka kw'abantu binyuramo arangije abwira Marayika ati se ibyo bizashoboka bite ko nta mugabo ufite mfite ubukwe ntiburaba none ni bwa bukuri kuvuga hari igihe Imana ikubwira ikintu ukagihuza n'ibyo usanzwe uzi ariko Imana yaratanguranijwe ihitiza itimubwira ngo ya umwami uzavuka azitwa Uwera kubera ko hazaza imbaraga z'umwuka Wera zikagukingiriza kugira ngo uzavuka avuka ari Uwera umwuka Wera ni igisubizo cy'ibibazo bidafite umuti ni igisubizo cy'intambara zitugose ni igisubizo cy'ibintu byaburiwe umuti z'indwara zitagira muganga niyo mpamvu buriya ikintu isi ikwiye gusaba n'abasenga mwese mukwiye gusengera musaba nihaze imbaraga z'Imana ko zifata abantu badakundana batemerana zikabakundanisha kuko Umwuka Wera aje kuri mugenzi wawe muhita wumva muvukana ngiye ku bwanjye Umwuka Wera ngufata nk'amaraso abantu basangiye kuko n'ubundi abantu basangiye amaraso barapima bagasanga amaraso yawe ahuye n'ayundi bati baravukana umwuka rero Imana itanga ni wa mwuka wazuye Kristo umwuka muzuye mu bapfuye yiriziye Kristo yarapfuye aza kuzuka azutse mu bapfuye ahabwa imbaraga zo kubaho atacyambaye umubiri ni imbaraga zizura ibyapfuye rero ni imbaraga zikomeye zitagaragara n'amaso Yesu yigeze azita ngo zimeze nk'umuyaga umuyaga ntugira ishusho n'ibara ari kugira imbaraga ngo icyo uhushye urakibona nubwo utamenya uko umuyaga usa ariko icyo ukoze urakibona buriya dukeneye uyu muyaga kuhuha rero ni wowe wegeranya batavugana umuyaga niwo watumye abirabura n'abazungu bo muri Amerika batabanaga babona ko Imana iturobanura bantu ku butoni uwo muyaga niwo watumye Koroneliyo yemerwa na Petero nubwo yamwitaga umunyamahanga ari kizira kuri we
amagufa akwiye kwegerana. Abantu bangana bamaze imyaka myinshi batavugana, ingo ziri gusenyuka, abana nanira ababyeyi, ababyeyi bangana n'abana babo. Umwuka Wera yaje mu bintu azana, azana n'urukundo, azana n'ukuri, azana n'ibyishimo. Agafata rero ibidashoboka akabihindura ibishoboka, akabata ibyapfuye agatuma bihinduka bizima. Nta kindi wasaba cyaba igisubizo muri izi ntambara ziri kubera ku isi, ni uko umwuka w'Imana aza kugira ngo azanishe umwuka wa Satani, kuko ibintu nabyo birakorwa n'umwuka wa Satani, umwuka w'inzangano, umwuka w'ubwicanyi, umwuka urimbura. Ariko munyemerere dusengere isengesho hamwe, tuvuga ngo siko umwuka wawe Wera ibitagushimisha ubitwikisha umuriro. Imana iguhe umugisha.